Soma Bibiliya bakunzi ba Judgment Truth Victory, ndabasuhuje cyane. Tugeze muri wa mwanya wa Soma Bibiliya. Uyu munsi nakurarikira gukora subscribe, share, like ndetse na comment kugira ngo tubashe nyine kubona ko mudukurikira kandi ibyo dukora bibasha kubanyura, kugira ngo twese turusheho gusangira ibitekerezo. Rero uyu munsi muri Soma Bibiliya, nk'uko nabibabwiye, dukoresha Bibiliya ntagatifu, Bibiliya yera, ndetse tugakoresha na Holy Bible, ubwo ni Bibiliya y'Icyongereza. Ubwo uyu munsi tugiye guhera mu gitabo cy'intangiriro, ubwo ni muri Bibiliya ntagatifu. Imana iravuga iti ntihabeho urumuri, urumuri rubaho. Imana iravuga iti ntihabeho urumuri, urumuri rubaho. Muri make rero, Imana yaravugaga bikaba, yategeka bigakomera. Rero ahangaha turi kubona Imana yaravuze ngo habeho urumuri, rurangije rubaho. None se muri Bibiliya yera bimeze bite? Ho muri Bibiliya yera bavuga igitabo cy'itangiriro, igice cya mbere, umurongo wa 3. Naho baravuze bati Imana iravuga iti habeho umucyo, umucyo ubaho. Imana iravuga iti habeho umucyo, umucyo ubaho. None ndimo ndagira ngo nkubaze akantu ushobora kwandika muri comment. Ese umucyo n'urumuri ni kimwe? Dusobanurire kugira ngo tubashe kugendana, hanyuma turusheho twese gusobanukirwa. Noneho muri Holy Bible, the first book in Bible, it is Genesis chapter 1 verse 3, and God said, let there be light, and there was light. Ni muri Bibiliya y'Icyongereza.